Umugisha mwana. Uko uramenya gusanga he? Uko mubwo aramenya gusanga? Action. Cut. Cut. Wow. Ni amahoro. Amakuru ni meza, izuba ritumereye nabi. We wamugira. Action. Jori, njyewe ndumva twajyayo tukamenya ko niwe wasabye niba nahari. Byaba ari byiza ungiriye neza, urakoze. Ujyana umwana kwa nyirabukwe. Kandi usa n'uhuye mu kibazo ufite n'amasoni. Action. Ijwi. Wahora ni iki? Mfite ibibazo wawe. Mubitangire mutangire umubaza wowe. Action. Jori, amakuru se? Amakuru ni meza ni Ayo majwi wa pepe wavuze cyane koko. Amakuru ni meza n'izuba ry'iki Izuba gihe. ni hose Jori, twese ni uko. Ariko wahora n'iki? Nahuye n'ibibazo wakagira Imana we. Mfite ibibazo byinshi cyane. Umva, nagiye natanze amafaranga yo gusabira umukobwa wanjye amafaranga, none ntabwo bari gufata telefone. Ubu ngiye kureba iwabo w'uwo musore kugira ngo ndebe ikibazo bagize, kugira ngo bampe ubusobanuro bw'ayo mafaranga yabo yanjye nari nabahaye. Umwanzuro njye nafashe umwanzuro wo gufata uno mukobwa tukajya iwabo w'umusore, nkamenya ikibazo kiriyo, nkamenya yuko niba ari ibindi bibazo bahuye nabyo ntabwo mbizi. Ahubwo mfasha nk'umuntu, mfasha uze tujyaneyo, wenda nanjye nawe wumve ukuntu ibibazo nahuye nabyo ariko bimeze. Ese Jori, Ntabwo nari nakakubwiye action. Action. None se Jori, banze gufata intuza telefoni warabahaye n'amafaranga yawe? Mva, nabahaye amafaranga, barambwira ngo hari ibintu bagiye gukora kugira ngo bambwire. None nsigaye mbahamagara kuri telefoni ntabwo bibafata telefone, nomero yabo ni composé. Niba sinzi ukuntu babigenje, nanjye nafashe umwanzuro wo kujyana n'uyu mukobwa wanjye. Action. Wahora n'iki? Nahuye n'ibibazo. Nyine ongera akajwi ariko ukoreshe n'amaboko. Nahuye n'ibibazo wa muntu we. Natanze amafaranga yo kugira ngo nsabire umukobwa wanjye, none banze gufata telefone aho iwabo w'uwo musore. None nafashe umwanzuro wo kujya kugira wo kujya kureba mu rugo. None banze gufata amafaranga warabahaye banze gufata. Action. Cut. Reba ababyeyi bawe. Action. Ugende. Tuzi. Cut. Mukomange. Ngwino. Johnny. Muzehe, ntuze guseka. Muzehe ni imbere cyane, urahise ahaguruka. Nuza nawe uhita uza. Nimvuga action nibwo muratangira. Oya, uracaho. Urahaca, barabikubwira, uramera nkaho uje ku ntebe yawe, uramera nkaho ugiye kuzenguruka. Muhammed Uje atari ku ntebe yawe. kugenda ujye kuzana intebe. Action. Amakuru ki? Urakomeye se? Muraho neza. Mukecuru aho wagiye se ukazana intebe, genda uzane intebe. Urakomeye, zana intebe. Nyabutse azana udutebe vuba, bicaye abashyitsi bacu. Zana intebe. Turi aho nta kibazo. Akazuba katumereye nabi, niba ni uko. Natwe nuko. Umwana ashaka atambuke yicara ahangaha. Umushyitsi wacu baraduha amakuru. Kati. Mwihuse kwe. Yihuse cyane. Makuru y'iminsi mubyeyi? Twari turi aho, reka muri gahugu. Natwe turi aho. Ko mwakuyeho telefone yanyu itakibaho? Yo. Mbahamagara nkababura. Ntabwo wigeze uyifata kubera ko Na telefone mukecuru yawe se? yarapfuye. Numva telefone zabo, nanjye ni nacyo gitumye nza kubareba. Ahubwo telefone ikora niyo mukecuru. Ntabwo ikibaho, sinamenya amakuru yanyu, sinamenya ngo ibintu byagenze gutya, ngo byagenze nuko muzehe. Karame. Njye narababuze pe. Urebe urugendo nkoze nkubise aho mu cyaro nkaza, narabahamagaye, yaba umudamu wawe si telefone ye ni composé, yaba nomero yawe telefone yawe ni composé. Kandi amafaranga nabahaye mwavuga ko hari ibintu mugiye gukora kugira ngo mumpamagare mume gahunda, nicyo cyari kinzanye ngo ni uko byagenda. Yo, ntabwo nari nzi ko ari uko byagenze. Aha nanjye ubwo mba numiwe. Mana yanjye, ibyo bintu bikaba byarabaye gutyo kweri? Ukuntu uriya mugabo yatangaga amafaranga nta kibazo. Ukuntu yahaga abantu amafaranga akabagirira umumaro, none niko byamugendeye. Bo ikiganiro gitangiye nta kibazo. Arazana amazima ntoki se arayakura he? Muri muntu amazima. Kandi aba arabyanga. Murahita muhagaze. We, turi kwihuta we, ni ukuri nta nyota dufite kandi murakoze. Action. Uri umuzehe. Eh? Zana amazi. Shaka. Action. Nta kundi, niba nyine ari uko byagenze nta kibazo, ariko uyu mukecuru hari ibintu yari avuzeho papa, sinzi bye by'umukobwa we n'ibiki byo bimeze bite, mwatubwira, twebwe ntabwo tubizi. Ntabwo tubizi iby'ayo mafaranga ari kuvuga. Ibyo uriya mugabo nanjye narabyumvise, yagombaga gukorana na leta akagendera ku mategeko ya leta, naho se ubundi bamwambuye bwo ngo arasiga amabanki ya Ramberi, urumva yazabatsinda baramutse bamwambuye. Action. Oya, nibyo, ariko nibyo nta kibazo, ubwo nta kundi nyine turaza gutegereza. Wa mukire wa Nyagatare byagenze bite? Ariko se tangira kuvuga ariko se. Nimwe murahita Kanzayire, nimwe murahita muvuga ngo yego ko ngo uwo mukire yarahombye, ngo byagenze gutya, yagurizaga abantu amafaranga, ngo bigenda gutya baramwambura, ibintu nk'ibyo. Urumva? Action. N'ubundi ko ari ubwo rwa mugani, ko ari nk'ibyo ngibyo muvuga, nubwo nabinaha wa mukire wa Nyagatare byagenze bite? Umukire wa Nyagatare ntabwo ari ibyamubayeho. Yagurizaga abantu amafaranga. Ngaho tangira umubwira ko yagurizaga abantu amafaranga. Action. Yego. Yego, ntabwo wamenye ibyamubayeho. Uy. Ye baba we, yarahombye, yarakennye, yagurizaga abantu amafaranga y'amaramberi akabungukisha ikirenga, baramwambura utwe twose, nta na kamwe asigaranye. Yo, ntabwo narinzi uko byagenze gutyo kabisa. Ubwo se ni ukuva ryari byagenze? Nawe si ubyumva, nawe si ubyumva ko ugeze mu magambo uragatangira. Action. Aha yewe, ngewe ubwo mba numiwe. Reka uyu nguyu yavuga. Uru ni ukugaragaza reaction nyine ko ikiganiro nawe ukirimo, nta kindi. Action. Action, mufataho kwa kundi muhite mutambuka. Action. Ariko njye ngira icyo mbabwira nk'inararibonye, biriya bintu nanjye narabyumvise, ibyo uriya mugabo harimo.